Ndabasoje mbifuriza ibihe byiza aho muri hatandukanye mbibutsa gukora subscribe kuri YouTube channel yacu. Mu burakare bwinshi Kayumba Rugema mubyara wa Kayumba Nyamwasa yanenze ndetse yibasira bamwe mu bantu babarizwa muri opozisiyo baba hanze y'igihugu bakunda kurangwa n'agasuzuguro no kugoreka amateka y'u Rwanda aho bakunda kwibasira abantu babaye muri FPR inkotanyi cyangwa andi mashyaka yifatanije na yakajya muri leta y'ubumwe bw'abanyarwanda ko ngo ari abicanyi ndetse akaba ari abagambanyi. Kayumba Rugema yavuze ko abavuga gutya ari bo bicanyi cyane ko benshi muri bo bagizwe n'abaheza nguni bahoze ari abambari ba leta ya Habyarimana n'iyamusimbuye y'isi y'abatabazi naho ko FPR inkotanyi itigeze iba bicanyi kuko yaje irwanira uburenganzira bwabo bari baravukijwe na leta ya Habyarimana. Yagize ati mwebwe mwumva ko FPR inkotanyi n'abafatanije nayo mu rugamba rwo kubohora igihugu ari abicanyi cyangwa se abagambanyi. Ibyo ntabwo ari byo. Nimwe bicanyi mwatojwe ubwicanyi kuko mwaje kubishyira mu bikorwa ubwo mwakoraga genocide yakorewe abatutsi. Mugabanya agasuzuguro no gutesha abantu agaciro. Ntabwo FPR inkotanyi n'abafatanije na yari abicanyi. Yakomeje avuga ko benshi mu baheza ngone bo muri opozisiyo bahanze y'u Rwanda bahoze ari abambari ba leta y'abatabazi yakoze genocide ndetse kubw'iyo leta yimukiraga igitarame karinda igeri Goma yagendaga yica abantu mu mayiri baziza ko ari abatutsi. Yageze ati kuva leta y'isi y'abatabazi Kigali yimukira igitarama kugeza igeze igoma mu buhungiro mwagendaga mwica abantu kuko ari abatutsi abandi mukabaziza aho bakomoka. Nimujya mushaka gushinja inkotanyi ubwicanyi mujye muhera kuri iyo ngoma mwari mushyigikiye. Yavuze ko kuba inkotanyi nta cyaha kirimo cyane ko barwaniraga uburenganzira bwabo. Ati ntabwo FPR inkotanyi ari abicanyi nimwe bicanyi. Inkotanyi zari abana b'u Rwanda bari baje bashaka gutaha mu gihugu cyabo mwari mwarabaciyemo. Abicanyi n'abatarababwiye ngo nimushyire intwaro hasi u Rwanda n'urwanyu muze namwe turubanemo kubera iki bagombye kurwana kandi ari igihugu cyabo nimwe bicanyi. Rwanda Tribune yatangaje ko Rugema Kayumba yongeyeho ko benshi mu bagize opozisiyo bakunda kwibasira FPR inkotanyi n'abafatanije nayo ari abantu bari bashyigikiye leta zateguye zikanashyira mu bikorwa genocide yakorewe abatutsi akaba ariyo mpamvu bakunda kwibasira FPR inkotanyi n'abandi babonaga ko impunzi zari zarahunze muri 59 zari zikwiye gutaha no kubona umwanya mu gihugu cyazo. Rugema avuga ko kuri ubu aba baheza nguni bavuye mu myobo bari barihishemo kubera kugira uruhare muri genocide yakorewe abatutsi ngo bakaba baragize opozisiyo ubwihisho kubera ubwicanyi bakoze. Kayumba Rugema ni mubyara wa Kayumba Nyamwasa yahoze ari umusirikare wa RDF ariko nyuma aza guhunga igihugu yerekeza muri Uganda. Yaje kwifatanya na nyirarume Kayumba Nyamwasa muri RNC umutwe ufatwa na leta y'u Rwanda nk'umutwe w'iterabwoba. Yagize uruhare mu ishimutwa ry'abanyarwanda mu gihugu cya Uganda aho yakoranaga bya hafi na CMI. Gusa nyuma yaje gushwana na Kayumba Nyamwasa bapfa amafaranga yavaga mu misanzu y'abayoboke babo. Nyuma yo gushwana na Kayumba Nyamwasa yabonye ko ashobora kugirirwa nabi muri Uganda ahita ahungira muri Norvège aho yakomereje ibikorwa by'ibyo guharabika u Rwanda. Nubwo nawe aba muri opozisiyo kuri ubu ntavuga rumwe na bamwe mu bantu bagize opozisiyo baba hanze y'igihugu kuko ngo yasanze ari abashwa babashwe n'amacakubiri. Ndabashimiye mbibutsa gukanda share, like ndetse no gutanga ibitekerezo ku nkuru zacu.